Mugira amahoro mwese abakurikiye umuyoboro Rugigana Kiyonga official. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umugani wa Ngunda. Kera habayeho umugabo akitwa Ngunda. Uwo mugabo yari icyago, yari ishyano. Yari igisahiranda, uko yaryaga ni nako yahingaga. Yahingaga rubona yose agakubitaho na musasu. Iyo niyo yari isambuye. Ndetse ngo imisozi y'u Rwanda na amabimba Ngunda yashingaga. Uwo mugabo yari afite n'imirima ku Nyundo ya Bugoyi. Arakunyarukira ashaka umugore akaba umukobwa wa Gacumu, arongera ashaka undi akaba umukobwa wa Mirenge ku Ntenyo. Ashakiraho n'abandi bane bose bashyika 6. Ukuntu yaryaga nta mugore umwe wajyaga kumubumba. Umunsi umwe Ngunda aribwira ati, ngiye kwa data bukwe kumuha umubyizi. Ngunda arakugendera no ku Ntenyo abwira kwa sebukwe ati, munkwikirira amasuka 50 ngiye kubaho umubyizi. Kwa sebukwe bakaba abakungu. Amasuka barayakwikira, barayamuha ajya guhinga. Atangirira mu Rugondo, ahinga Ntenyo yose, abirinduka mu Kinyoro kwa Byakuza Cumu. Ngunda agakubita isuka hasi kabiri, ubwa gatatu akazamura agafuni. Ngunda amara atyo amasuka yose, ntiyasiga n'imwe, abona guhingura. Nuko wa murima Ngunda yahinze Mirenge awoherezamo abatezi. Abatezi bakorera kubura hasi no kubura hejuru. Barihata cyane, ariko ubuhinge burabananira. Mirenge abibonye ati, uyu muntu waduhingiye atya natwe tumuhembe. Babaga ingumba kabombo, bashesha amafu, bavomesha amazi yo kuvuga imitsima, benga n'amayoga menshi, ndetse n'abaturanyi bazana amazima. Inyama zimaze gushya n'imitsima maze kuvugwa, bazana ibidasesa badendezaho inyama. Bazana n'imbehe nyinshi zuzuye umufa. Bakwiza ibibindi by'inzoga mu nzu yose. Amarobe y'imitsima bayuzuza ibyibo n'amakangara. Byose bamaze kubitunganya, bahamagara umukwe wabo ngo naze afungure. Maze bamuha amazi arakaraba, bamubisa mu nzu ararya. Muramu we abarira ko amaze kurya, amushyira amazi yo gukaraba. Ngunda amubonye aramubwira ati, nge nduzi ko iyi nka nyitonoye. Abahungu bayiriye, bariye inka iryoshye. Yarinda yari umuduri. Kwa Mirenge bumvise iryo jambo barumirwa. Nanjye nakumirwa. Mirenge abwira umugore we ati, dore umukwe wacu ntaho atereye kandi yadukoreye. None tabaranya uzana kari gasigaye, mumwongere n'izindi nzoga. Ngi cyama ngo yijuti rya none. Nuko Ngunda bamushyira ukuguru kwari gusigaye, bamuzanira n'inzoga. Ukuguru kw'inka ndakabaroga. Koko rero niho yari akigera mu mahina yo kurya. Agakaraga irobe ry'umutsima akariyongobeza. Imikarago y'umutsima ikabisikana n'intongo z'inyama n'umufu. Byose akabivundiranya akaroha mu nda. Ngunda akagira umuheha witwa Ruvunabataka. Yaba wukubise mu kibindi cy'inzoga, akagisoma umusumwe akaba arakonoje. Nuko amaze kurya arasohoka. Asohoka yimyoza ngo ntacyo ariye. Nyamara ubwo yari amaze ingumba yose wenyine, kandi bamuhaye n'ibibindi by'inzoga nabyo biguze inka. Byose arabitsemba.
agenda abibogekeye mu ibondo rimwe. Nuko kwa sebukwe baramuherekeza arataha, basigara batangarira inda nini ya Ngunda. Ngunda abaho aba iciro ry'imigani. Rimwe amaze guhaga ariyumvira ati, harya ngo mu Rwanda nta muntu wahwanya nanjye kurya? Emwe ni koko, dore nawe ibi biryo byose maze mu mwanya muto, nyamara byatetswe mu minsi 6. Ariko garubanda nukundenganya barandenganya, ndya rimwe gusa mu cyumweru, ariko bo bakarya kenshi buri munsi. Kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa kubasha indi mirimo. Yego ndarya, ariko uko ndya niko nkura. Ngo ndayivugisha. Ubwo sindi igisambo uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo igihangange ndetse mu tudomo. Kandi gaye umenya Ruganzu yahingishije. Ese icyatumye atandarika ni iki? Henga muhime njye kumuvumba. Nkada Ngunda aribwira ati atireka njye kuvumba kwa Ruganzu. Ruganzu ngo yari umwami. Ngunda akigerayo aratangira ati, gahorane amashyo n'ingoma Nyagasani. Umva ikinzanye Nyagasani, nje kubaramutsa no kubafunguza. Numvise yuko ngo mwahingishije, nkibirwa icyababujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu n'umwe wandusha guhinga. Iyo Nyagasani ntacyo bitwaye, mupfe kumvumbya gusa. Ruganzu, kuko nanjye sinzi uko byandenzeho, ndakuzi kuri ubu wahamaze wafatiriye n'ahandi. Ariko se nari kubona inzoga ziguhagije, n'inda yawe niyiziye, ndetse n'ubu ubanza ntari bubone izo nkuvumbyaho ngo mbone nizihaza abahinzi banjye. Dukosore gato, ni Ruganzu wari umuturage usanzwe ariko akaba umukungu, ntago ari umwami. Dukomeze. Ngunda ati, nanjye sinaguhemukira, reka kumvumbya, pfa kunsogongeza gusa nigendere. Nzabanza kuvumba ikindi gihe, cyangwa se uzanyitumirira. Ruganzu, Ngunda se ningusogongeza ko konzi isogongera ryawe ntuzinogozamo abahinzi banjye bagaheba? Ngaho nibagiye kukwereka, ariko uramenye. Ngunda, ndasogongera gusa mba nkuroka, ndetse mfite urugendo. Iyo mungirira vuba nkareba uko natwazira izuba. Ruganzu ati, umunyanzoga ntumuzi? Genda bagusogongeze, ngiye kureba abahinzi. Ngunda, yewe sha, shobuja arambwiye ngo nsogongeza ku nzoga. Umunyanzoga ati, ntabumvaga ariko se nuntamazi, dorushesha kanguhe, dore inzoga ngiziriye. Singombye kukugenda mu nyuma, ndi muri rwinshi enda umuheha. Ngunda, oya wihorera, nifitiye uwanjye ruvuna bataka. Nawe ukuwe mu ishyamba nkawugendana mu ruhago, kuko ntamenya gusomesha iyindi miheha. Munyanzoga ati, nuko rero genda, uri umuntu mukuru wibwire. Munyanzoga arongera, Ngunda ko wijuse cyane, ubigenje uti? Mubonye agarutse, inda yabaye nk'ikibindi. Ngunda, navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira, kandi no gusogongera ko ndasogongeye da.
ahubwo genda urebe. Ari kimuhimye kahise. Umunyanzoga: yewe ndumva ibikoba binkuka, ngiye kureba. Ngunda wenyine ati: abanyanzoga baba bapfa. Ubundi yarasanzwe ayoboye imisogongerere yanjye, yabaga yazaga ahubwo tukajyana. Sibye guhemuka, sibye guhembuka, ariko rero byibura nishaka nyota. Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera, azirikana ko nta nzoga nyinshi afite. Mva ko ndi umunyandanini. Umunyandanini ntiyanga kugawa, kandi simpemutse, sinakoze ukundi atambwiye. Yambwiye ngo nsogongere, nanjye nasogongeye sinyoye. Ubundi bwo buriya buyoga bubiri nibwo yarateza abahinzi. Henga ndetse nigendere, sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga. Twahubirana yanyica, kandi gakoko ndahemutse. Kuri yarahindukiye, mbega umujinya afite. Emwe ndahemutse, emwe suruda rwanjye rwananiye. Umunyanzoga ati: yarahindukiye arebye aramubura. Ati: cyago yagiye, aramaze, nanjye sinashakaga kurebana nawe. Bahungu se mbigenze nte? Ruganzu ndamubwira iki? Abahinzi nibahingura ndabakwiza he? Ndamenya nihisha he? Arari inkoreye Ngunda, ndahebye, nta wizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaka, ariko rero ntabura kumbwira nabi. Birakwiye kandi nimbona ko arakaye ndapfa kumusaba imbabazi, ahubwo izo nzoga zazisubizeho ubwanjye. Mana y'u Rwanda, urame gukira irya none. Ruganzu ubwo yaratashye: mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane aho ni amahoro? Ngo bari bahuriye mu nzira atashye. Ngunda ati: nyagasani ndasogongeye gusa, none se nari kugira ukundi mutantegetse? Ndetse ndabasezeraho kuko mfite ubwira, nasize umugore wanjye aniha, ndagira ngo njye kureba ko yaba yaruhutse. Ruganzu: nuko genda amahoro, ariko uramenye. Ngunda ageze hirya aribaza ati, arabwira ati: nyagasani abimuhira nibamvugira nabi, murangirira imbabazi, muzirikane ko inda yanjye yantanye. Nasogongeye gusa, ariko ahari nacengesheje. Nibibababaza ahubwo nzariha. Ariha ikiso, nzajya guhinga imisozi n'imisozi. Ruganzu ati: genda Rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Abahinzi banjye urabakoze, ninsanga wazimaze umenye kuzariha nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi, kereka ku munsi nagutumiye kumpa umubyizi, ukaba igihano cyawe. Ngunda ageze imuhira asanga umugore we, umukobwa wa Gacumu, yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati: umukobwa wawe yarabyaye, ni mu muhembi. Maze yungama ati: ndabona yagirwa na biriya bigega byombi. Nka data, nuko arahembesha kani genera ibyo bamuhemba kanakumira. Ibyo bigega bikaba binini cyane, barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Agira kimwe arakikorera, ikindi aragihagatira. Icyo ahagatiye abaye agikiranuka mu irembo, atangira kugihekenya. Gahore agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu Gitare, agifatana Murambi, agihekenya, agisingirana Ikangoma no kwa Mpamarugamba,
agikubitana mu gakoni kwa Nshozamihigo agihekenya. Azanya amagana yose agihekenya, aterera impinga ya Muyange. Ageze ku Kinyogoto udukenyeri aratujugunya. Nkadutse yabihekenya amasaka mabisi koko. Ari icyago koko. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye aramunga. Kumunga koko ni Mungu. Icyo ngicyo akirya umwanya muto kuko imisaya yari imaze kumenyera, maze agikura ku mutwe agitwara mu ntoki, agitangira mu bihana kwa Mugunguje. Akinyurana mu ngorongari agihekenya, akirengana Sazange, asingira Kinkanga, Buhimba ayisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze mu Gikirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka ageriwe. Umusozi arawucuba, asanga umushumba udahirira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba ayamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda ayabunda intama imwe, yongeza andi, nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati, nazanywe no gushokera inka zanjye, sinazanywe no kuguhira. Wa mushumba acaho ajya gushoza inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro, arakinywa aragikamya. Ajya mu kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, agarika umwogo w'inda. Umushumba amanukana inka ze, aroye mu kibumbiro asanga humye kera. Nuko inka ze zirarumanga. Wa mushumba akebuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati, dore ruriya rudigi, henga nze turugabane. Arakunyarukira amukoza agacumu mu ibondo, bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka. Byose biva mu nda ya Ngunda, bimanuka ku musozi, biwucamo ibikuku. Nuko icyo gihanganye gipfa kishwe n'inda nini, singe wahera. Ngunda yari icyago koko. Nimugira amahoro abakunzi namwe bakurikira Rugigana Kiyonga official. Mukomeze kudukurikira, dukomeze kubaha imigani. Mukore subscribe, like na share. Dukomeze kubana muri ibi biganiro. Nimugira amahoro.